reka nkwifuza komeza kugira ibihe byiza cyane wakoze subscribe kuri Musafi TV. Nizera ko ibikorwa byawe bikomeje bigenda neza cyane. Hanyuma tugiye kuza turebere hamwe impamvu nyamukuru yatumye Rocky Kimomo yerekeza ku mugabane wa Amerika, ndetse n'impamvu bikomeje kuvuga ko YouTube channel ye yaba itakiri guhemba, ndetse n'iya Mutesi Scovia yitwa Mama Urwagasabo. Izo ni channel ebyiri ni nyuma yuko iya Ismail Mwanafunzi yo ivuyeho burundu. Turaza kuza tugaruke ku mpamvu nyamukuru zatumye izi channel zikomeza kugenda zigira ibibazo bigiye bitandukanye, ari nako tuza kurebera hamwe ikigomba gukorwa kugira ngo izi channel ari ya Rocky Kimomo cyangwa se ari Rocky Entertainment ndetse n'iya Mama Urwagasabo kugira ngo zize kuba zabasha kuba zagaruka ku murongo, zigakomeza zikinjiza amafaranga nk'uko byari bisanzwe. Nyuma y'uko rero perezida wa Congo Felix Tshisekedi atanze ikirego muri Google, agatanga n'akayabo k'amadolari kugira ngo YouTube zose zasakaje amakuru ubwo M23 yafataga Goma kugira ngo bazifunge. Muzaje kuba zafungwa, haje gufungwa iya Ismail Mwanafunzi, ndibaza ko na n'ubu itarabasha kuba yagaruka. Ubu rero hari YouTube channel nyinshi za hano mu Rwanda zafunzwe, izindi ntabwo zikinjiza amafaranga, harimo iya Rocky Entertainment nk'uko nabikubwiye, ndetse na Mama Urwagasabo ya Scovia. Abantu rero bakurikirana Rocky Kimomo, ejo kuri Insta story ye yashyizeho video ari mu ndege, yashizeho avuga ko yerekeje muri Amerika. Amakuru mfite nuko we na timu ye nuko yagiye kugerageza kwegera ubuyobozi bwa YouTube bakareba ko bakongera bakamukuriraho ibyo bihano bamushyiriyeho. Mu gihe muri ibyo bibazo yafunguye, mu gihe we yakiri muri ibyo bibazo yahise afungura indi YouTube channel yitwa Kimomo News. Iyi akaba ariyo channel yahise ayifashisha cyangwa se yahise afungura mbere yuko ibibazo, ni ukuvuga ngo ni ibibazo byari bimaze igihe, aho izi channel zombi zitari ziherutse kwinjiza habe n'igiceri cy'icumi, kandi ubona ko zari channel zikomeye cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Intandaro rero nta yindi, intandaro ni nuko bwana Tshisekedi wa Congo, perezida wa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo, yatanze ikirego kuri Google. Urumva ni nyuma yuko umujyi wa Goma wari umaze kuba wagira gute wafatwa. Tshisekedi rero nta kintu yakoze, yahise atanga ikirego muri Google atanga n'amafaranga akayabo, akavuga ari kayo, kugira ngo channel zose zasakaje amakuru ku M23 yafashe umujyi wa Goma ko zigomba gukurwaho. Ku ikubitiro hahise havaho ya Ismail Mwanafunzi. Hanyuma ya Rocky na Mama Urwagasabo, ngira ngo Rocky mu bintu byanatumye ino channel ye iboostinga, aho imaze kugera kuri miliyoni imwe hafi 27 by'abantu bayikurikira, ikaba maze gushyiraho video 802. Urumva ko ni channel yari irimo neza cyane, kandi ino channel yagaragaje umuvuduko uri hejuru igihe yari arimo aravuga ku ntambara M23 n'uburyo M23 yakomeje yafashe Bukavu, yafashe Uvira, yafashe Kalehe, yafashe n'izindi nce yagiye ifata. Urumva rero byaje kuba ibibazo aho uyu bwana Tshisekedi yaje kwerekeza ikirego kuri Google, hanyuma bahuriza hamwe yuko channel zose zasakaje amakuru ko Goma yafashwe zigomba kuba azavaho. Rero nyuma yuko bibaye, mu gihe yavugaga ko atari ikibazo gikomeye cyane, ariko yahise afungura indi channel, ariko kuri ubu akaba yamaze kwerekeza muri Amerika, aho bivugwa ko
yagiye kuba yareba ko yahuza n'ubuyobozi bukuru bwa YouTube channel wenda bakaba bamukuriraho ibi bihano. Ntabwo tuzi wenda niba bazamusaba gusiba video yakoze kuri M23, ntabwo tuzi ko bizagenda, ariko reka twizere ko wenda bizagenda neza, kuko YouTube channel ya Rocky ni YouTube channel nziza kabisa, iduha amakuru meza, iduha update nziza, kandi hari ibiganiro byinshi byiza bikomeza kugenda bihugura abantu, kandi cyaba ari igihombo gikomeye cyane. Rero reka tumusabire wenda iki kibazo kize kuba acyakemuka. Wenda Mama Rwagasabo ntabwo yaragira ikintu abivugaho, kuko n'ubundi asanzwe afite channel ebyiri. Iyi Mama Rwagasabo imaze kugira aba subscribers hafi 608, ikaba imaze gushyiraho video 4,400. urumva ko nayo ari channel yari irimo neza, ariko nayo ikaba yamaze kuba yagira gute, yafungirwa kuba yakinjiza amafaranga. Mama Rwagasabo TV ngira ngo nayo iri muri channels zagaragaje challenge zikomeye cyane, aho byanabaga ngombwa ko Mama Rwagasabo cyangwa Scovia we yinjira mu mujyi wa Goma, especially akaba hari kuri tele. Ni n'ibintu byateye abantu ubwoba bukomeye cyane, aho bavuze ati uyu mugore cyangwa uyu mubyeyi si umubyeyi gusa, ahubwo ni umusirikare, kuko abandi bagerageje kujya bajyayo ariko ukabona bahise bacika intege. Ariko Scovia yinjiye muri iyi ntambara, akajya yinjira mu mujyi wa Goma, akaba ari live, akagezaho abana amakuru live ukuntu ingabo za M23 zirimo zirahangana n'ingabo za FARDC. Ibi byose we yabitambutsaga live. Ibi rero biri mu byaje gutuma iyi channel ya Mama Rwagasabo nayo ihagarikirwa kwinjiza amafaranga, especially ugiye kuri YouTube kano kanya ukazisearching izi channels zo ziragaragara, ntago zakuweho burundu, ahubwo ziragaragara, ariko na views birajyaho na subscribers byose birakonda, ariko nta faranga na rimwe byinjiza, nukuvuga ngo ni zero work, nta kintu na kimwe bimariye ba nyirazo. Bashyiriweho ibihano, ariko ntawe uzinga ibihano ngo ni ibihe, ntawe uzinga ibihano bizarangira ryari, kuko urumva uwatanze ikirego Bwana Kisegedi ni ubwo uzatanga order n'ubundi, cyangwa se wenda Google y'ubwayo yo na YouTube bakicara bakarebera hamwe icyo bagomba gukora kuri zino YouTube channels zagiye zitangaza ari amakuru. Ariko ikiza kirimo nuko wenda no makuru atari ibihuha, yari amakuru mpamo, kuko n'abagiye babikurikiranira hafi n'abari bari muri Kongo cyangwa se bari Goma, bavuganaga n'abantu bakabati uko bimeze mu makuru ni gutya. Urumva ko rero Google na YouTube nibaza kwicara hamwe, cyane ko biraza kuba byagaragaje umuhate, niba Rocky yabasha guhaguruka mu Kigali na timu ye bakerekeza hariya ku mugabane wa Amerika kujya kureba ko wenda hari icyo babasha kunegosya n'ababishinzwe, ushobora kuba amahire bakarebera hamwe icyo gufasha zino platforms zikaba zagaruka zikinjiza amafaranga nk'uko byari bisanzwe, kuko amakuru yatangajwe n'ibi binyamakuru yari amakuru mpamo cyane. Ubwo rero reka twizere ko wenda niba Rocky yabasha guhaguruka atari buze kwivugira wenyine, ahubwo ari buze kuvuga muri rusange, avugira n'izindi YouTube channel zagiye zikurwaho kubera ruswa yatanzwe na Kisegedi, kugira ngo YouTube channel zavuze ku makuru mpamo yuko M23 yabashe kuba yafata umujyi wa Goma zivanwaho. So reka twizere ko bishobora kuza kuba amahire na Ismail Mwanafunzi agahita aboneraho icyo twakita karo occasion nziza yuko nawe YouTube channel ye yagaruka ku murongo, agakomeza akayikuramo agatubutse, ndetse igakomeza igahemba nkuko byari bisanzwe. Ngibyo nabashe kuba
gutegurira kuri iyi nkuru ya Rocky ndetse na Scovia, aho YouTube channel zabo Rocky Entertainment na Mambo Rwagasabo kugeza ubu ngubu zitari kwinjiza amafaranga, ariko zikaba zikigaragara kuri YouTube channel, ahubwo zikaba zarafatiwe ibihano byo kudahembwa. Reka twizere ko biraza gukemuka mu minsi ya vuba, nubwo tutabyiza, ariko reka twizere ko biraza kuba byagenda neza cyane. Ngayo nguko kubimeze, reka nkomeze kwifuza kugira ibihe byiza cyane. We wakoze subscribe kuri Musafi TV, reka nizere ko uri amahoro kandi ibintu bye bikomeje kuba birimo kugenda neza cyane.